nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati turashize, reka twurire igiti abo wumva ni aba nijoro. Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati mawe ndakubwe, ndumva nshaka kandi sinshobora kwihangana. Ikomeze wakirogewe batatwica. Sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika, biraba uko byakabaye. Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo. Naho bya bindi bitego ko ngaho rero imvura yagwa, irahise uno mwanya ahari n'intonyanga, ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijoro kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, byikomereza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibibabaje ngo hatagira ikizimba ibindi mu migabane. Joriji yamaze akanya yongera kongorera nyina ati ntabwo, urugero rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kunshika. Nyina aramutwaye amati rukomeza wakivume we, batatugirira nabi. Urugi rumanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi, umutima ubihubukamo, bikwirwa imishwaro, byiruka amasegamana. Kibuno mpamaguru, bigenda bitarora inyuma. Bimwe biti twakurikiwe, ibindi biti ijuru rigiye kutugwira. Joriji na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo batangira kuyoragura bya bifaranga. Buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera, basubira imuhira bishimiye. Ngiki cyanga cy'amagambo yo mu mwandiko Joriji Baneti, ibyamubagaho byose birangwa n'ubwenge buke, ariko bikarangira nyine ubwenge buke bwe bukijije Joriji Baneti na nyina. Ubu ni abakungu utabona aho ushyira kuri iyi si ya rurema.